inshuti muvandimwe ntuzacikanwe n'ikiganiro cy'ijambo ry'Imana dutegurirwa n'umukozi w'Imana Christine Nyakamwe. Ndi umugore w'umunyaburakari burenze ubuze amahoro abantu bose mu rugo nta mahoro, aho nkorera nta mahoro, nkavuga nabi abantu bose barantinya, aho ngeze bakavuga ngo ngo dongo cya kigore cya polisi kiraje ubuze bwirasi bw'icyo kigore. Naja nko muri banke ubashije kwinyegeza kanyinyegeza, naja aho tumesuza imyenda ubashije kunyinyegeza kanyinyegeza kuko nagenda nkukana mbabwira nabi cyane. Aho n'Imana yasanze mu rugo rwawe hari habuze amahoro n'umutwe ntabwo araguye neza. Ukimara kwakira Yesu Kristo umwami n'umukiza wawe, ni gute umutware wawe polisi deni yabyakiriye? Arambwira ngo wewe ngewe ngo wewe ngewe ngo ushobora gukiza, ariko je nakiriye agakiza nyimba ariko bakizwa ngo urakizwa we n'amahane yawe. Ahubwo ariko je nakakiriye pe. Noneho icyagiye kumwemeza koko nakiriye agakiza kafashe, iryo joro narasinziriye pastor, nasinziriye nk'umubebe. Hanyuma rero naje gukurikirana ikiganiro cy'umumama umwe yitwa Christine Nyakamwe, kandi noneho yavugaga ko ngo nuko rero ngo Imana iruruka ivugana nanjye. Kuri Imana arayizi, bahuriye he, mfata nimero ze. Arongera avuga ngo nuko rero ngo ntangira kumva ijwi ry'Imana, ngo Imana itangira kuvugana nanjye. Ndamutelefona, niko wavuze ngo nuko Imana iruruka, ngo wumva n'ijwi ry'Imana muravugana, muhurira hehe? Nanjye mbashimira rero ku bwitange bwanyu, buri gihe mugaragaza mwitangira gutega amatwi ubutumwa bwiza bw'umwami wacu Yesu Kristo, adasiba na rimwe kutwereza ijambo rye kugira ngo tutazacogora ngo duteshuke mu nzira itujana mu ijuru. Uno munsi turaja gushishikira kuganira ku butumwa Imana yampaye kubagezaho buduhamagarira gukanguka. Kuba tabashije gutega amatwi ibiganiro bya mbere 15 byatambutse kuri buno butumwa, twavuze ko gusinzira mu buryo bw'umwuka kwari kwibagirwa Imana, ukayikura mu bitekerezo byawe, umutima wawe ugahugira mu bindi bintu cyangwa mu bandi bantu. Gusinzira ko mu mwuka ni ugutandukana n'Imana kubwo kuyimura mu mitima yacu, tukayimikamo ibindi bintu cyangwa abandi bantu nkatwe, ari byo bihinduka ibigirwamana byacu. Mu magambo make, umuntu usinziriye aba amaze gutakaza ubushobozi bwo kugendana n'Imana, aba yarateye Imana umugongo. Kubwo gutakaza ubwo bushobozi, Satani acaza agafata icyicaro mu mutima we, akuririra kuri bimwe yagize ibigirwamana bye, akamukoresha ibyaha kubwo kumuca intege no kumutekerereza kubishakira mu buryo bubi. Kuko tuyoborwa n'ibitekerezo byacu, iyo Satani amaze kudufata mu bitekerezo, tugendera mu bubata bwe akadukoresha ibyangwa n'Imana, kuko ni wese w'ibyaha. Umuntu usinziriye utari maso aba ari mu byaha. Niko gupfa kw'imitima yacu, niko gupfa k'ubugingo bwacu. Hano ni byiza ko twibukanya ko ibidusinzirije ari bituma tuva ku Mana, tukimura Imana mu mitima yacu, bikaba ari byo dushikamisha ibitekerezo byacu. Mu biganiro byatambutse twaraganiye mu buryo burambuye ku bituma dusinzira n'ingaruka zo gusinzira mu buryo bw'umwuka. Twaratangiye no kuganira ku nama umwami wacu Yesu Kristo atugira kugira ngo duhore turi maso tutazatungurwa. Twavuze inama ya mbere atugira ko ari ukwitondera amategeko ye, ariyo yaya kwizera Yesu Kristo no gukundana nk'uko yadutegetse. Inama ya kabiri twaganiriyeho nuko tugomba kwirinda guteshuka ku masezerano twaye Imana n'abantu. Inama ya gatatu twaganiriyeho iduhugurira guhora twiteguye, nuko tugomba guhora dushakisha kwera nk'uko Imana yera, kuko bitabaye ibyo ntabwo twazabona umwami Imana. Mu biganiro byatambutse kandi twarasobanuye mu buryo burambuye kwezwa icyo ari cyo n'ibyo twakora kugira ngo twezwe, kandi duhore twibuka ko twezwa mu bitekerezo. Musomye cya gitabo nandika cyitwa ngo dukizwa n'ubuntu bw'Imana, mwasobanukirwa kurusha. Twanatangiye no kuganira ku mpamvu abantu bakira agakiza ariko bakadindira ntibatera imbere, ntibigere bezwa. Twanaganire no ku mpamvu n'uburyo abantu baba barakijijwe bakuzuzwa umwuka wera w'Imana, bakagera no ku rugero rwo gukorera Imana, nyamara hanyuma bakagwa bakabivamo. Haba gukomeza amategeko y'Imana ariyo kwizera Yesu Kristo no gukundana nk'uko yadutegetse, haba gukomeza amasezerano twaye Imana n'abantu, haba ikibazo cyo guhora dushakisha kwera ariko gutungana kugira ngo tuzabone Imana. Izi nama zose Yesu atugira zikubiye mu gice kinini cya mbere
cy'impanuro, aho Yesu yatubwiye ngo muhore mwiteguye kuko umwana w'umuntu azazira igihe mudatekereza. Nicyo gituma mugomba guhora mukenyeye kandi amatabaza yanyu agahora yaka. Iri ni ijambo dusanga muri Luka 12 ku murongo wa 35. Igice cya kabiri kigari cy'impanuro umwami wacu Yesu Kristo atugira kugira ngo duhere turi maso niki: mwirinde mudahagarika imitima yanyu, mwirinde abajura b'amahoro n'umunezero. Ibi bice uko ari bibiri twabiganiriyeho mu buryo burambuye mu biganiro byatambutse. Uno munsi turaganira ku nama ngari ya gatatu umwami wacu Yesu Kristo atugira, ariyo yiyi: mutwarane, ijuru riratwaranirwa kandi intwarane zirigishamo imbaraga. Iri ni ijambo ryavuzwe n'umwami wacu Yesu Kristo muri Matayo 11 ku murongo wa 12, aho yatubwiye ati: uhereye mu gihe cya Yohana umubatiza, ubwami bw'ijuru buratwaranirwa kandi intwarane zibugishamo imbaraga. Iyi ni inama ikomeye Imana itugira, kuko hari abakwibaza ko kuja mu ijuru byoroshe. Kuja mu ijuru ntibyoroshe. Kuja mu ijuru biragoye kuko hari uko tugomba kuba tumeze guhushanye na kamere zacu za bumuntu. Imana idusaba kuba twejeje kugira ngo tuzayibone, nyamara kamere yacu niyo kuba turi abanyabyaha, kandi hari ibyo dushaka gukora kandi hari ibyo tugomba gukora bihushanye n'iby'imibiri yacu yipfuza. Iyo nzira idusaba kwitangira abandi no kuberaho abandi. Ntitwibereho twebwe twenyene mu gihe kamere yacu idukurira mu kwikunda no kwihugira ko tugahora ari ingenge. Ijuru ridusaba kuba b'umumaro aho turi hose. Intwarane rero ihora ireba ibibazo birahiherereye kugira ngo ibikemure. Intwarane ntabwo ijya yigira sindabibazwa na ntibindeba. Ihora mu ntambara yo kurwana n'ibitagenda mu muryango we, mu gihugu cye ndetse no mu itorero ry'Imana. Intwarane ihora ishaka kugorora ibigoramye aho iri hose kugira ngo izane impinduka nziza. Isi idutegerejemo ibisubizo kugira ngo ihinduke nziza. Intwarane ihora ishakisha guhindura isi nziza. Kubw'ibyo ubwayo ihora ishakisha kugira impinduka nziza mu buzima bwe no mu mibereho ye yose. Nta wazana impinduka nziza nawe atari mwiza. Ni nacyo gituma Yesu yavuze ko inzira ijana mu ijuru ifunganye, igoye kunyuramo. Nicyo umwami wacu Yesu Kristo yashaka kutubwira. Ijuru rero ni iry'intwarane. Ngo intwari zarananiwe hasigaye intwarane. Turagomba rero kumenya umuntu twarana uko aba ameze, tukanamenya n'impamvu iyo ntwarane izagisha mu ijuru imbaraga n'izo mbaraga izarizo, kugira ngo dusobanukirwe neza n'icyo umwami wacu Yesu Kristo yashaka kutubwira kugira ngo tutazabura ijuru. Turaza rero kuganira kuri ino nama umwami wacu Yesu Kristo atugira mu bice bitatu kugira ngo dusobanukirwe neza. Turaza kuganira ubwa mbere na mbere ikiranga intwarane. Impamvu ya kabiri, mu gice cya kabiri turaja kuganira ku mpamvu intwarane izagisha mu ijuru imbaraga. Mu gice cya gatatu turaganira ku mbaraga intwarane ikeneye kugira ngo ibashe kurwana urugamba ineshe izaje mu ijuru. Icya mbere rero, intwarane irangwa n'iki? Intwarane irangwa n'ibintu bine bikurikira: kudacogora mu ngamba ifata, kutivuguruza mu ngamba ifata, kudatinya no kwihangana mu bihe bikomeye, gushobora ibyananiye abandi akabasha kuzana impinduka. Icya mbere rero kiranga intwarane ni kudacogora mu ngamba afata. Intwarane iratwarana kugira ngo igere ku ntego yihaye. Gutwarana ni ukurangwa no kudacogora, kudatentebukirwa no kudatezura mu byiza ukora, ni uguhorana imbaraga n'ishyaka mu byo ukora. Intwarane irabaduka ntizarira. Intwarane izira ubunebwe, ihorana umwete. Imana mu ijambo ryayo ihora idushishikariza kuba abanyamwete. Umunebwe utagira umwete ntaca azabona ku mwami Imana. Mu byo itubwira gukora byose itubwira kwigiramo umwete. Tugomba gusengana umwete, tugasomana umwete ijambo ry'Imana, tugakorana umwete umurimo w'Imana ndetse n'imirimo itunga ubuzima bwacu. Tugomba kugira umwete muri byose. Intwarane iba yaramaramaje mu mutima we. Intwarane ntabwo ihora ishidikanya. Ibyo ikora byose n'ibyo ivuga byose ibi byemera atagushidikanya. Intwarane irangwa no gushyira amanga mu byo ivuga no mu byo ikora. Mu Migani mu gice cya 18 ku murongo wa 17 umwami Imana aratubwira ati: abanshakana umwete bazambona,
ni ukuvuga ko abatazamushakana umwete ntabwo bazamubona. Mu Baheburayo 12 ku murongo wa 14 ijambo ry'Imana ryongera rikatubwira ngo mugire umwete wo kubana n'abantu bose amahoro n'uwo kwezwa, kuko abatejeje batazabona umwami Imana. Ikintu cyose Imana ishaka ko tugikorana umwete. Mu by'ukuri no mu gutoranya abakozi be bakomeye usanga yaragiye ishakisha abantu bakorana imbaraga n'ishaka mu by'isi ndetse no mu gukora ibyaha. Ibyo bakora byose bakabikorana ubushake kandi babyemera. Ntabwo Imana igitoranya abantu ba mugabo n'iryo. Imana ikunda abantu bakorana umwete ibyo bemera niyo boba bari mu makosa. Niho iyo bamaze guhindukirira Imana bahindukira bahindukiye. Akarorero twafata hano ni Paulo, intumwa ya Yesu Kristo, kera yitwa Sawuli. Yatotezanye umwete izina rya Yesu Kristo, akaba umwe mu bakurikirana ifatwa n'icwa ry'intumwa za Yesu Kristo, kuko yari umuyuda w'umunyedini, yari umufarisayo yuzuye. Ibya Yesu Kristo ntabwo yabyemeraga, nicyo gituma yamurwanije yivuye inyuma. Imana irareba isanga nimuhindukiza ikamwigarurira azamukorera neza. Noneho za mbaraga ahora akoresha mu gukora ibibi no kumurwanya azikoreshe mu gukora ibyiza no gukwiza hose ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Kandi iyo birebye Paulo niwe wavuze ubutumwa bukomeye burimwo ihishurirwa rifadika kandi rikomeye ku by'agakiza kurusha n'intumwa zabanye na Yesu Kristo, kandi yakoze byinshi kubarusha, kandi we atigeze abonesha Yesu Kristo amaso ye. Icya kabiri kiranga intwarane ni ukutivuguruza mu ngamba afata. Intwarane ntiva ku ijambo, intwarane ntisubira inyuma. Ni umuntu ubasha gufata icyemezo akagihagararaho, ntahindurwa n'ibihe, ntahindurwa n'ibyo anyuramo, ntahindurwa n'ibyo yumva n'ibyo abona. Ahagarara ku byo yemera, agahagarara ku ijambo yavuze. Ni umuntu ushikamye udahubanganywa n'ikintu na kimwe. Ni umuntu bita umushingantahe mu Kirundi, bakamwita inyangamugayo mu Kinyarwanda. Ni umuntu yihesha agaciro muri byose kuko agendera mu kuri, agendera mu mategeko y'Imana kandi agahora ayitondera. Intwarane ntijarajara, ihora ishakisha gushikira icyerekezo cyayo, ihora ishakisha gushikira icyo yagambiriye n'icyo yahamagariwe. Mu ibaruwa rya kabiri Petero yatwandikiye mu gice cyaho cya mbere ku murongo wa 10 ijambo ry'Imana yatubwira riti mukwiriye kurushaho kugira umwete wo gukomeza guhamagarwa no gutoranywa kwanyu, kuko nimukora ibyo ntabwo muzasitara na hato, ahubwo bizabaha rwose kwinjira mu bwami butazahanguka bwa Yesu Kristo ariwe mwami n'umukiza wacu. Intwarane rero dukurikije rino jambo ry'Imana ni ikomeza amasezerano yahaye Yesu umunsi ahamagarwa. Ayo masezerano akayahagararaho, agatera umugongo ikintu cyose cyangwa umuntu wese yashaka kuyamukuraho. Intwarane ibizi icyo ishaka n'ikigamije ikakirwanirira. Intwarane yapfuma ipfa hakuva mu masezerano. Buriya muri ino si nta ntwarane yaruta Yesu Kristo. Umuntu wese ashize mu gaciro agatekereza ku mpamvu yavanye umwami wacu Yesu Kristo mu ijuru n'ingene byari bigoye kurangura ibyo se yari yaramutumye, nyamara akaba yarariye umutima amenyo ntave mu nshingano ze, ahubwo agapfira abantu nk'uko yari yabyiyemeje. Umwami Yesu yatubwiye ati ubwami bw'ijuru si ubw'amagambo ni ubw'imbaraga. Iri jambo turarisanga mu Bakorinto ba mbere mu gice cyaho cya 4 ku murongo wa 20. Ubwami bw'Imana ntituzabugishamo n'amagambo menshi twabwiye Imana, ahubwo tuzabugishamo no kuba twarashize imbaraga zacu mu kubahiriza amasezerano dufitaniye n'Imana. Amagambo tuvuga ni azaducira urubanza ku munsi w'amateka. Intwarane ibasha kwirinda mu byivuga, ivuga ibyo ibasha kurangura, ibyo itabasha ikabyihorera. Ipima rero amagambo ivuga buri gihe. Muri Matayo 12 ku murongo wa 36 umwami wacu Yesu Kristo yatubwiye neza ati ndabwira yuko ijambo ry'imfabusa abantu bavuga
bazaribazwa ku munsi w'amateka. Amagambo yawe niyo azagutsindishiriza, kandi amagambo yawe niyo azagutsindisha. Intwarane rero igendera mu ijambo yavuze kandi yubahiriza n'ijambo ry'Imana. Ikindi cya gatatu kiranga intwarane ni ukudatinya no kwihangana mu bihe bikomeye. Intwarane ntitinya urugamba ngo isubire inyuma, iratwarana kugeza aho izaneshereza. Uru rugendo turimo rwo kujya mu ijuru rurimo intambara nyinshi, nyamara tugomba kuzihanganira tukazinesha, tukazagera iyo tujya. Tudatwaranye ngo twikomereze mu mbaraga z'Imana, ntabwo twazabasha kunesha. Intwarane irangwa no gushyira amanga, izirana n'ubwoba. Umutima we uhora uhamye, ntabwo ubangana. Intwarane ibasha gutegeka umutima we, ntiyihutira kurakara, igira ukwihangana kwinshi ndetse no kwirinda kwinshi. Intwarane ni umuneshi, intwarane ntabwo ineshwa. Mu Migani 16 ku murongo wa 32 ijambo ry'Imana yatubwira riti, utihutira kurakara aruta intwari, kandi utegeka umutima we aruta utsinda umudugudu. Uruta intwari rero ni intwarane. Nuko rero intwarane ihora ikomeye mu mutima we, kandi ntirakazwa n'ikintu icyo ari cyo cyose. Igira ukwihangana kwinshi, nta biracitse ibiwe, ibije byose abyakirana umutima utuje, kandi akabyereka Imana izamugeza ejo hazaza. Kandi intwarane ihorana ibyiringiro ko ejo hazaba heza. Buriya Bibiliya yagiye iduha ingero nyinshi ku ntwarane zatubanjirije, kandi zari zikwiye kutubera icyitegererezo. Kuva kuri Abeli ukanyura kuri Nowa, Aburahamu, Isaka na Yakobo, Joseph na Dawidi n'abandi benshi ntarinze kudondagura amazina. Mu bagore twavuga umucamanza Debora, Abigayili n'abandi, tutibagiwe nyina wa Yesu Kristo ariwe Bikira Mariya. Abo bose n'abantu babashije kwikomereza ku Mana yacu mu bihe bigoye, ntibava ku Mana. Natwe tugomba kwikomereza ku Mana mu bihe byose, mu byiza cyangwa mu bibi, niyo tuzaba tubaye intwarane. Mu Baroma 8 ku murongo wa 35 ijambo ry'Imana riratubaza ngo, ninde wadutandukanya n'urukundo rwa Kristo? Mbese ni amakuba, cyangwa ni ibyago, cyangwa no kurenganywa, cyangwa ni inzara, cyangwa no kwambara ubusa, cyangwa no kuba mu kaga, cyangwa ni inkota? Ahubwo muri ibyo byose turushishwaho kunesha n'uwaduhamagaye. Nuko rero nimba tugomba kwitwa intwarane mu bwami bwa Data, tugomba kubasha kwihanganira ibitugerageza byose ataguhamuka, kandi atabwoba, imitima yacu igahora ihamye ku Mana. Ijambo ry'Imana riri muri Yakobo 1:12 riratubwira riti, hahirwa umuntu wihanganiye umugerageza, kuko namara kwemerwa azahabwa ikamba ry'ubugingo, iryo Imana yasezeranije abayikunda. Ikindi cya kane kiranga intwarane ni ukubasha gukora ibyananiye abandi, ukabasha kuzana impinduka. Intwarane ni umuntu hari hose ahora ashakisha ibisubizo by'ibibazo bihari, haba mu muryango we, haba mu gihugu cye, haba mu itorero ry'Imana. Ahari hose ahora ashakisha kuhazana impinduka, akemura ibibazo byananiranye. Intwarane ntabwo yigira sindabibazwa na ntibindeba. Niyo mu bisanzwe atari we ibibazo bireba, ahora ashakisha ibisubizo by'ibibazo runaka. Ahora we yumva bimureba, agahora atekereza kurengera inyungu z'abandi. Intwarane ni umuntu unyeganyeza ahari hose, maze hava abandi bagasigara bumva hari icyuho, bagahora bipfuza ko yahagaruka, kuko hari icyo yari ahamariye, kandi hari icyo yari amariye abandi batari bashoboye. Intwarane ni intashikirwa
mu myitwarire ye no mu mikorere ye. Isi iradushakamo ibisubizo, ibibazo byabaye byinshi. Intwarane rero yigura abandi, nta nubwo itinya gutakaza ubuzima bwe kubwo kurengera abandi. Ashyira imbere abandi, ntabwo yishyira imbere. Ijambo ry'Imana mu Migani 17 ku murongo wa 7 riratubwira riti, umuvandimwe avukira gukura abandi mu makuba. Buri wese yarakwiye kwisuzuma kugira ngo amenye abo amaze gukura mu makuba uko bangana, kugira ngo abe akwiriye kwitwa intwarane iri guharanira kuja mu ijuru. Dufashe urugero rwa Dawidi n'urwa Mose, baratubera ibyitegererezo. Dawidi aja kwica Goliyati, abasirikare bose b'Abanyisirayeli bari bamutinye, ndetse n'umwami wabo Sawuli yari yamuhunze. Dawidi ahageze ahazanywe no gusura bakuru be bari ku rugamba, aravuga ati, ni gute Umufilisitiya atakebwe yanesha ubwoko bw'Imana? Umwana Dawidi utigeze uba umusirikare, yari yarakuriye mu ntama za se, yiyemeza kwica Goliyati kubwo kwizera mu mbaraga z'Imana zimukoreramo. Dawidi aharamagara ye, yiyemeza kwica Goliyati mu izina ry'Uwiteka, kandi aramwica abakijije ubwoko bwe. Izo nkuru muzisome muri Samweli wa mbere mu gice cyaho cya 17. Tuvuze gato kuri Mose. Mose yari umuheburayo, yari yararezwe n'umukobwa wa Farawo, amurerera mu rugo rw'umwami wa Egiputa. Mose yakuze amerewe neza mu rugo rw'umwami atacabuze, ariko yarababajwe cyane n'uburetwa bwakoreshwa abantu bo mu bwoko bwe. Ishyaka ryo kubatabara ryatumye ava mu rugo rwa Farawo aja gusanga abo mu bwoko bwe. Imana ibonye ishyaka rye ryo gushaka gukura ubwoko bwe mu buretwa, iramukoresha kugira ngo Abanyisirayeli basubire mu gihugu cyabo cy'amasezerano. Mu by'ukuri Mose yagaragaje ubutwari budasanzwe kubw'urukundo yari afitiye ubwoko bwe. Ubundi yashobora kwigumira ibwami, akimerererwa neza, agatunganirwa, akigira sindabibazwa. Ariko biragaragara ko urukundo yari afitiye abo basangiye ubwoko ko rutamukundiye kwiyobagiza ibibazo byabo. Izo nkuru za Mose mushobora kuzisoma mu gitabo cyose cyo Kuva. Iyo turebye ubutwari bwa Mose n'ubwa Dawidi, biragaragara ko intwarane ari abantu buzuye urukundo, bakunda abandi, kandi ko ari abantu bafite ukwizera mu Mana ibakoresha kandi ikorera muri bo. Turagomba kwishyura ku kibazo cya kabiri kivuga ku mbaraga intwarane ikeneye izarizo. Intambara turwana ntabwo ari intambara y'umubiri dushobora kurwanisha imigeri, ibipfunsi cyangwa inkoho. Ni intambara y'umwuka, ni intambara y'ibitekerezo, ni intambara ibera mu mitima yacu. Hari imyuka ibiri ibasha kwinjira mu mitima yacu ikadutekerereza. Hari umwuka w'Imana, ari wo mwuka wera, hari n'umwuka wa Satani. Umwuka wemeye ibyo gutekerereje niwo uganza mu mutima wawe, ukabasha kukuyobora no kugukoresha. Umwuka w'Imana iyo twemeye kuyoborwa nawo, udukoresha ibyiza, tugahinduka beza, tugahinduka abana b'Imana, tugasa na Data. Nayo umwuka wa Satani iyo twemeye ibyo utwosha, dukora ibibi, tugahinduka babi, abana ba Satani basa na Satani. Umwami wacu Yesu Kristo muri Yohana mu gice cya 18 ku murongo wa 47 yatubwiye ati, uw'Imana yumva amagambo y'Imana, mwebwe igituma mutumva nuko mutari ab'Imana. Muri ino si hari ibishuko byinshi n'ibigeragezo byinshi. Kugira ngo umuntu amere nk'uko tumaze kuvuga, ab'intwarane kugira ngo abashe kwinjira mu bwami bw'ijuru, nuko aba afite imbaraga z'Imana muri we zimukoresha kandi zimukoreramo, kugira ngo abashe kunesha ibishuko byose bya Satani ndetse n'ibigeragezo byose anyuramo. Umuntu utuzi imbaraga z'Imana ntabwo yanesha. Igihe cyose imbaraga z'Imana muri we, iza Satani ziramwinjirana akaneshwa. Buriya tunesha kuko imbaraga z'Imana ziturimo. Mu mbaraga zacu ntabwo twabasha kunesha Satani.
yatugira imbata ze. Intumwa y'Imana Paulo niwe yatubwiye ati shobozwa byose na Kristo umpa imbaraga. Imbaraga z'Imana zibonerwa muri Yesu Kristo nizo ziduhindura intwarane, tugashobora ibyananiye abandi, tukaba abantu badasanzwe. Tuba dufite umufasha utananirwa, niko Yesu Kristo yise umwuka wera muri Yohana 15 ku murongo wa 26. Mu Efeso 6 kuva ku murongo wa 10 kugeza ku wa 13, Paulo intumwa ya Kristo ayobowe n'umwuka wera w'Imana yaratubwiye ati ibisigaye mukomereye mu mwami no mu mbaraga z'ubushobozi bwe bwinshi. Mwambara intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe guhagarara mudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani. Kuko tudakirana n'abafite amaraso n'umubiri, ahubwo dukirana n'abatware n'abafite ubushobozi n'abategeka iyi si y'umwijima n'imyuka mibi y'ahantu ho mu ijuru. Nuko rero mutware intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe gukomera ku munsi mubi, kandi murangije byose mubashe guhagarara mudatsinzwe. Umuntu bumuntu mu mbaraga ze no mu bushobozi bwe ntashobora kuba intwarane. Nicyo gituma tugomba gukora ibyo tugomba gukora byose kugira ngo duhore twuzuye imbaraga z'umwuka wera zitugwanirira zikadushoboza. Kuzura umwuka wera ni itegeko ry'Imana nk'uko ijambo ribitubwira mu Efeso 5 ku murongo wa 18. Abana b'Imana bose bafite umwuka wera ariko bose ntibawuzuye. Tugomba kuzura umwuka wera kugira ngo dutwarane tuneshe. Kutuzura umwuka wera nabyo ubwabyo ni icyaha, kuko ari ukwibuza imbaraga zituneshereza kandi ari cyo zibereyeho. Ralph Charis mu gitabo cye yise ngo Les 7 colonnes de la vie chrétienne, mu Kinyarwanda twavuga ngo inkingi 7 z'ubuzima bwa Gikristo. Muri icyo gitabo yasobanuye ibyo twakora kugira ngo duhore twuzuye umwuka wera. Yavuze ko hari amahame 3 ngenderwaho tugomba kugenderamo kugira ngo umwuka wera utwuzure. Ihame rya mbere, tugomba kwirinda guteza agahinda umwuka wera w'Imana. Iri ni ijambo dusanga mu Efeso 4 ku murongo wa 30. Umwami wacu Yesu Kristo yaradupfiriye kugira ngo tubabarirwe ibyaha. Igihe cyose ducumuye, umwuka w'Imana urababara ukagira agahinda, kuko iyo turi mu byaha ntitubasha gusabana n'Imana. Tugomba rero gusaba imbabazi vuba na bwangu kugira ngo Imana isubire tunezerererwe, itwuzuze imbaraga zayo. Twahamagariye kwezwa, ntitwahamagariwe kwandura. Uwanga kwezwa aba yanze Imana kuko itabana n'abanduye. Iri ni ijambo naryo mushobora kwisomera mu Batesalonike ba mbere mu gice cyaho cya 4 kuva ku murongo wa 1 kugeza ku wa 8. Umuntu rero ukora ibyaha ntashoke yihana aba ariko ateza agahinda umwuka wera w'Imana. Irindi hame rya kabiri riratubwira ngo ntitukazimye umwuka wera w'Imana. Iri ni ijambo dusanga mu Batesalonike ba mbere mu gice cyaho cya 5 ku murongo wa 19. Umwuka wera w'Imana urazima muri twebwe igihe cyose tutagishaka kuwumvira, igihe cyose tutagishaka kuba mu bushake bw'Imana, tugahora dushaka kwiyobora no gukora ibyo twishakiye. Umwuka w'Imana uricecekera ntube ukituyobora. Rick Warren niwe wanditse muri cya gitabo cye cyitwa ngo ubuzima bufite intego. Aravuga ati hari ubwoko bw'abantu bubiri, ababwira Imana bati ubushake bwawe bube ari bwo busoza kuri nge, n'abandi Imana ibwira ngo nuko rero kora ibyo wishakiye. Abo ngabo baba barabaye akahebwe. Iyo Imana ikomeza kutuyobora tukanga, umwuka w'Imana uratureka kugira ngo twigenge nk'uko tubishaka. Imana ni inyembabazi kandi igira ukwihangana kwinshi. Iyo ikomeza kukwinginga ukinangira, irakwihorera, kuko ntabwo Imana idufata ku ngufu. Imana itegereza ugushaka kwacu. Tugomba rero guhora twisuzuma kugira ngo turebe nyimba tutarusha umwuka wera w'Imana. Ihame rya gatatu ni ukwemera kuyoborwa n'umwuka wera. Iri jambo dushobora kurisobanuza no kugira ukwizera muri Yesu Kristo. Buriya kwizera Yesu Kristo ni ukumwiyegurira ukamurekura ubuzima bwawe bwose ngo abuyobore kandi abukoreshe. Icyo gihe rero iyo ubyemeye
Yesu Kristo akuzuza umwuka wera, akakuzamura, akaguteza intambwe uje imbere mu bukristo bwawe, mu guhora kwigisha kandi akuyobora. Isi ni nk'uruzi rudutembana, tugomba rero kuzamukana imbaraga kugira ngo rutadutwara ngo rudutembane. Isi turebye nabi yadutembana tukarwa tukabivamo, nyamara twisunge Yesu Kristo aduha imbaraga z'umwuka wera zizatuneshereza. Yesu yaravuze ngo nimuhumure nanesheje isi, abwira intumwa ze, natwe no munsi nitwe abwira. Dushobora mu magambo make kuvuga ko aya mahame tugomba kugenderamo kugira ngo duhore twuzuye umwuka wera w'Imana ko ari aya ngaya: kwihana ako kanya igihe cyose ukosheje, kumvira Imana ako kanya igihe cyose iguhamagaye, igihe cyose igutumye, kwizera Yesu Kristo tudashidikanya. Hariho rero n'amategeko ane ngenderwaho atuma tuyakurikije twuzura umwuka wera kubwo kuyubahiriza. Ubwa mbere tugomba gusenga ubutitsa. Ubwa kabiri tugomba gusoma ijambo ry'Imana tudahengeshanya. Ubwa gatatu tugomba kugira imibanire hagati yacu ishingiye ku rukundo. Icya kane tugomba guhamya Yesu Kristo. Sinza kubitindaho cyane, ndabisobanura mu magambo make kugira ngo umuntu wese yumve umumaro wabyo mu buzima bwa buri mwana w'Imana. Tugomba gusenga ubutitsa. Mu mpuguro za Kristo zizakurikira ziduhamagara kuba maso no gusenga ubutitsa, tuzasobanura cyane ku murimo wo gusenga, impamvu zo gusenga, amasengesho akora ku mutima w'Imana uko aba ameze, ndetse n'amasengesho Imana itaje itega amatwi ayo ariyo n'impamvu zayo. Ibyo ari byo byose gusenga ni ugusabana n'Imana, umutima wacu ugasabana n'uw'Imana, bigatuma twinjira mu bitekerezo by'Imana tukamenya iby'Imana idushakaho. Gusenga ni ubukene bw'umutima, wumva ukeneye gusenga. Gusenga kandi ni ubushake bw'umutima, wumva ushaka Imana kubwo gusenga. Gusenga iyo ukiri umwana mu mwuka ni ugushaka ikintu ku Mana, uhora ushaka usaba Imana ibyo ukeneye. hari impamvu igenera guca bugufi, nkaririmba indirimbo zishimye, wankomereje umutima ucitse intege, numvishe gusenga kw'ijwi ryanjye, nukuri umutima wanjye urabyemeza ko wera ni wowe, mfite impamvu yo kuririmba. Ariko iyo tumaze gukura mu mwuka ni ugushaka kugira Imana, ugahora wifuza kuba mu rukundo rwe no kuba uwe bwite. Gusenga bihinduka umurimo wa ngombwa, si ibyo gukora cyangwa kureka. Gusenga guhinduka ubuzima bwa muntu, kandi gusenga ntabwo buri gihe ugomba kuvuga amagambo. Gusenga ugomba gusenga aho uri hose, ni ukuvuga ko umutima wawe ugomba kuba aho uri hose werekeje ku Mana. Umutima wawe ugahora usabana n'Imana, ugahora wumva aho uri hose kuri kumwe n'Imana, yuko uri mu bitekerezo by'Imana. Ikindi cya kabiri ugomba gukora ni ugusoma ijambo ry'Imana. Kubifuza kurusha kumenya umumaro wo gusoma ijambo ry'Imana mu buzima bwabo, bazasome cya gitabo nanditse nise ngo dukizwa n'ubuntu bw'Imana, aho nsobanura ko ubuntu bw'Imana bugizwe n'ibintu bitatu bikomoka ku Mana yonyine, ari ryo ijambo ry'Imana, imbabazi z'Imana zibonerwa mu maraso Yesu Kristo, ndetse n'imbaraga z'Imana ari wo mwuka wera. Ijambo ry'Imana ryaturutse mu bitekerezo by'Imana, ndetse n'Imana itumenyesha ibitekerezo byayo ikoresheje ijambo ryayo. Iyo turyakiriye
tuba twakiriye ibitekerezo by'Imana bigahindura ibitekerezo twari dusanganywe, tugasigara dutekereza mu buryo bw'ubumana, tugahinduka tukaba abana b'Imana nyakuri, tukanesha. Imana yabwiye Yosuwa iti, ibiri muri iki gitabo cy'amategeko ntukarorere kubihamisha akanwa kawe, ahubwo ujye ubitekereza ku manywa na nijoro, kugira ngo ubone uko ukurikiza ibyanditswemo byose. Niho uzahirwa mu nzira zawe zose, ukabashishwa byose. Iri ni ijambo dusanga muri Yosuwa mu gice cyaho cya mbere ku murongo wa 8. Kandi Uwiteka arongera aravuga ati, hahirwa uwishimira amategeko w'Uwiteka akayibwira ku manywa na nijoro. Uwo azaba ahuye n'igiti cyatewe hafi y'amazi, cyera imbuto zacyo mu gihe cyacu. Iri naryo jambo dusanga muri Zaburi mu gice cyaho cya mbere kuva ku murongo wa 1 kugeza ku wa 3. Ikindi cya gatatu tugomba gukora ni imibanire hagati yacu ishingiye ku rukundo. Imana kubw'umwuka we wera iba hagati y'abantu bagize itsinda cyangwa itorero. Igihe cyose bahuje umutima, bakabana, bagakundana, kandi bagakundana urukundo nyakuri rutari urw'agahemo, nk'uko Yesu yabidusobanuriye muri Matayo mu gice cyaho cya 18. Igihe intumwa ze zariho zizana impaka zo kumenya umukuru muri bo, Umwami wacu Yesu Kristo yarabasobanuriye kugira ngo bamenye ko urwo rukundo rugaragazwa n'ibintu bitandatu. Ubwa mbere rugaragazwa no gucanira bugufi. Iryo ni ijambo dusanga ku murongo wa 4. Rukarangwa no kubahana no kubaha ab'intege nke. Icyo gitekerezo nacyo tukagisanga ku murongo wa 5, ku wa 6 n'uwa 10. Rukarangwa kandi no guharanira ko abazimiye bazimuruka bagakizwa, haguhora umuntu yihugiyeho. Iri ni ijambo naryo dusanga ku murongo wa 11 kugeza kwa 14. Kandi urwo rukundo rurangwa no guhora abavandimwe biyunga igihe cyose hari cyabatandukanije. Ibi nabyo tukabisanga ku murongo wa 15 kugeza kwa 17. Kandi urwo rukundo rukarangwa no kubabarirana igihe cyose hari cy'abantu bapfuye. Nabyo tukabisanga ku murongo wa 21 kugeza kwa 35. Itsinda ryabaho cyangwa itorero rishingiye kuri ibyo bintu bitandatu ryakoreshwa n'Imana mu buryo butangaje, kandi umwuka w'Imana wahorana nabo kandi wahora ubayobora. Abo nibo koko boba bagize itorero ry'Imana. Ikindi cya 4 umuntu agomba gukora ni uguhamya Kristo. Iyo duhamije Kristo muri ino si, tukamwemera ku mugaragaro tudatinya, tukavuga ibigwi bye, uko twamumenye n'uko twamubonye, Imana itwuzuza umwuka we wera. Kandi tugomba kumenya ko Yesu adahamirizwa n'amagambo gusa, ahubwo tugomba nanone guhamya Yesu mu kurangwa n'imyitwarire ye, tugaragariza abandi urukundo. Umwami Yesu azigaragariza abatamuzi kubw'urukundo tugaragariza abandi. Yesu ni urukundo, n'umufite wese arangwa n'urukundo. Twariho rero tuganira ku nama ya 3 nkuru Yesu Kristo atugira kugira ngo dukomeze tube maso tutazabura ijuru. Aha tubwira ko tugomba gutwarana, kuko ijuru ritwaranirwa kandi ko intwarane zirigishamo imbaraga. Twavuze ko intwarane irangwa n'ibintu 4: kudacogora mu ngamba ifata, kutivuguruza mu ngamba ifata, kudatinya no kwihangana mu bihe bikomeye, gushobora ibyananiwe abandi akabasha kuzana impinduka ahari hose. Twavuze ko kugira ngo umuntu abashe kuba intwarane, agomba kuba yuzuye imbaraga z'umwuka wera zimukoresha kandi zimukoreramo. Tuvuga no ku byo tugomba gukora kugira ngo duhore twuzuye umwuka wera. Hari amahame 3 tugomba gukurikiza aho turi hose, nayo naya: kwihana ako kanya uko dukosheje, kumvira Imana ako kanya igihe cyose dutumye cyangwa iduhamagaye, kwizera Yesu Kristo tudashidikanya. Twavuze no ku mategeko tugomba gukurikiza. Tugomba gusenga ubutitsa, tugasoma ijambo ry'Imana, tukagiranira imibanire ishingiye ku rukundo
hamwe no guhora duhamya Kristo kugira ngo duhore twuzuye umwuka wera. Ubutaha nzabagezaho ubutuma Imana yampaye, aho iduhishurira iki dutezeho kugira ngo itwemere nk'intwarane, none dukoreshe ibikomeye natwe tube ab'umumaro mu bwami bwa Data. Rero imbere yo kurangiza mbagezeho bwa butumwa buduhamagarira gukanguka Imana yaduhaye ngo dukomeze kubagezaho. Imana itubwiye muri ano magambo iti, bwira abantu banje babe maso bakanguke, iminsi ni mibi. Satani agambiriye guteza imvururu muri ino si, yamaze kwigabiza ingo za benshi abateza ubukene, umwiryane, ibihombo. Mwicanira mu mitima yanyu, mwahukanira mu mitima yanyu. Mumenye ko Satani atakindi agamije atarakuvusha umwana w'umuntu ubugingo buhoraho. Rangura uruvuge abantu bakanguke, dore barasinziriye, kandi bamwe basinzira ibitotsi byo kubica. Hari abasinzirijwe n'ubukene, abandi basinzirijwe n'umurengwe, abandi basinzirijwe n'inzara y'ibyisi, abandi basinzirijwe n'ibyubahiro, dore basinziririye mu bunebwe, dore basinziririye mu byaha. Aya magambo nayo kwizerwa, buri wese atega amatwi kandi ayambare. Rangura uruvuge abantu bave mu byo bibwira. Umugoroba uraje kugira ngo buri wese agororerwe ibyo yakoze. Byose ndabizanye, munshakane umwete, mushake ibihishwe byanjye. Mwireba mu isi iratembana benshi, isi irabihakanye, kandi dore ndaje, abashaka barambona. Abashaka nibugurire imitima yabo, kuko ndaje kubaturamo. Kuki mutumva ubugari bw'urukundo rwanjye? Mutumva ko ari njyewe muremyi wa byose? Kuko yaba mwari mubizi, ntabwo mwatekereza nk'uko mutekereza, ahubwo mwanyiringira mukampishurira byose. Nsoma mu mitima yanyu n'impamvu z'ibyo mukora, kuko ntacyo mwashobora kumpisha. Ariko mufata umwanya n'imbaraga zo kubihisha abandi, mukibagirwa ko Imana itabeshwa. Kuki mwantaye mutakinyizera? Ko ndi kumwe namwe nigeze mbahemukira? Ese ndi umuntu kubwo ibyo mwibwira? None se kuki mufite ukwizera guke? Ndi Imana kandi ndiho uwaremye umuntu mu ishusho ye. Ndi Imana iri uko yahoze, kandi niko nzaguma, simpinduka. Ndi umwami ubatabaye ku rugamba. Mumara umwanya wanyu mushidikanya kuri kazoza kanyu, ku iherezo ry'ibyo murimo. Muhorana ubwoba bwo gutera muje imbere no guhangara ubuzima. Muharanire kunyurwa nuko muri. Ni igihe gito ngo abatoranijwe baherere mu kuboko kwanjye. Mwebwe ikibazo mufite muririra umubiri, hakuririra ubugingo. Nimba unyizeye, menya neza ko ndi kumwe nawe, kandi kubaharanira gukora ibyiza bagahora bakora ubushake bwanjye, ndaje kubarwanirira. Mugire urukundo, muharanire gukora imirimo yo kwizera. Hungira ku musozi, ingabo za Farawo zirahagurutse kurwanya Abanyisirayeli. Abanyisirayeli bamaze kunyibagirwa, bahuye n'akaga. Mungarukire, mureke kwihugiraho. Ngiye gusobanura ibidasobanutse, ibyababereye amayobera. Mumpungireho, mubone uko mwambuka, mbakureho umuvumo, mbagire neza. Nje kuvura icyavunitse, nje guhoza abarira. Muhore mukenye mu mitima yanyu, nje kubabohora. Mukenyere ukuri kandi amatabaza yanyu ahore yaka. Ntugakore icyo umutima wawe utemera. Ntukabereho kurebwa n'abantu, ahubwo beraho njyewe. Ntugasharike abandi, kuko uri kure yo kumenya imitima yabo n'ibibahagaritse imitima. Rinda umutima wawe kurusha ibindi byose birindwa, kuko niho haturuka ibitekerezo bibi. Mwambara imbaraga mu budasa bwanyu, ntimukibone, ahubwo muhore muca bugufi. Nimungarukire muce bugufi, mbabarira unsabye imbabazi.
mubabarirane hagati yanyu kandi buri wese yibabarire kuko ntura mu mutima urimo amahoro. Nimurekeraho kunyendereza mwihane kandi mwihanire kureka. Nimukomeze inzira yo gukiranuka no kwicisha bugufi. Munkurikire mutareba inyuma, abarebye inyuma narabasize. Ndashaka amavuta muri mwe, nkeneye abagabo, abagore, abahungu n'abakobwa b'abanyabwenge. Abapfapfa bagiye gukingiranirwa hanze. Nkeneye abera imbuto ninge, amagambo yabaye menshi. Ni igihe cyo guhanjuza kandi mu murimo wanjye niho habonekera amavuta. Nimutangarize bose agakiza. Umuntu yamenya agakiza ntakabwira abandi ngo bakizwe, azahemberwa iki? Azatahukana zero. Nimuhaguruke mukorere Imana, izakorana namwe kuko ikorana n'abakora, kandi izagendana namwe kuko igendana n'abagenda. Imana nikorana kandi ntigendana n'abicaye cyangwa abaryamye. Abantu bariho bibwira ngo barankorera kandi atari nge bakorera. Mwirinde gukorera inyungu zanyu. Hari abashaka gukorera inyungu zabo nyamara nizo bazatahira. Abankorera by'ukuri nibo bazabona ijuru, nayo abambesha ntibazabona mu maso hanjye. Kandi izo ndyarya n'ababeshi ibyabo nta mwanya bizamara. Ibyabo bigiye kuja ku mugaragaro. Abantu bagiye kubona akaga kuko bifurije abandi bibi. Uwasabiye abandi umuvumo niwe ugiye kugeraho. Abakunze ubugome ngiye kubaha ibyo basabye babisabira abandi, kandi uwasabiye abandi bibi byinshi agiye kwibona ubwe. Uko yasabiye abandi niko azabibona. Urukungu nje kurusobanura mu masaka, nje gutandukanya abera n'abatera, nje gusobanura intama mu ihene, nje kuriza no gusetsa, nje. Imana rero ikomeze ibamugisha kandi ikomeze kubagirira neza no kubarengera mu bihe byose. Telefone zanje ni 0788 517454 0788 517454. Email yanje ni christineNyakamwe@gmail.com christineNyakamwe@gmail.com. Nagira ngo abifuza izi nyigisho kuri email kugira ngo babashe kuzisomera, ndetse n'abashaka kwisomera ibitabo nanditse ko banyohereza email zabo. Abifuza gushishikara nabo kuzitega amatwi mushobora kuzisanga kuri YouTube, kuri Facebook no kuri Twitter, mwandika ijambo Nyakamwe Christine. Uwakenera CD z'ibi biganiro byose nyuza ku maradiyo ndetse biri no kuri internet yahamagara Munyankindi Yves kuri telefone zigendanwa 0788 35 0747. Reka nsubiremo nimero za telefone ni kuri 0788 35 0747. Mushobora gutega amatwi kuri TuneIn ibiganiro nyuza kuri radio Izuba buri cyumweru kuva saa 1 kugeza saa 2 za mu gitondo. Ikindi abifuza kubona ibitabo nanditse bashobora kumbaza aho babisanga mu buryo bworoshe. Icyakora hano Kigali mwabibona kuri librairie Nkuru Nziza mu mujyi hagati, kuri librairie ADPR mu Gakinjiro, kuri Agroteke iri Nyabugogo mu gikari cy'inyubako y'amashirahamwe, mu nyubakwa ya Rubangura mu mujyi hasi uturutse kuri Rompwe ni ku muryango wa 3, ku Gisimenti muri farmasi yitwa Karo Pharmacy iruhande ya alimentation yo Pandori, Ikabeza iruhande ya Feruje mu mangazini yitwa Pharmacie Vétérinaire Ambulant, Ikakiru muri librairie ya Ligue pour la lecture de la Bible. Ibyo bitabo biri mu rurimi rw'Igifaransa n'urw'Ikinyarwanda kandi ni 4. Icyambere cyitwa Yesu yaranyeretse, mu Gifaransa ni Jésus s'est révélé à moi. Icyo gitabo gisobanura ku buhamya bwanjye na Yesu Kristo, uko nari imeze ntarakira Yesu, uburyo yampamagaye, uburyo yanyeretse n'impinduka zagiye zigaragara mu buzima bwanjye no mu bw'umuryango wanjye kubw'imibanire myiza mfitaniye n'umwami wanjye.
igitabo cya kabiri cyitwa agakiza ni Yesu Kristo, en français le salut c'est Jésus-Christ. Muri icyo gitabo nasobanuye ku gakiza ko ari Yesu Kristo, ko ari ijambo ry'Imana, kuko hari abakomeza kwitiranya agakiza n'ibindi bintu byaba amadini cyangwa imirimo myiza, abandi bagafata ako gakiza nk'igikinisho, ibigezweho cyangwa agakingirizo. Muri icyo gitabo nabarambagirije Yesu Kristo ngo mubashingire, nawe azabahe ubugingo buhoraho. Niwe nzira, ukuri n'ubugingo, uwo atazajana kwa data tazajayo. Igitabo cya gatatu cyitwa dukizwa n'ubuntu bw'Imana, mu gifaransa ni nous sommes sauvés par la grâce de Dieu. Ni igitabo kitwigisha ku nkomoko y'icyaha, ko ari ukwikunda gutuma tutanyurwa, noneho tugahora twipfuza amaherezo tukararikira. Irari niryo ridushukashuka rikadukoresha ibyaha by'ubwoko bwose. Icyo gitabo kitwigisha uburyo twareka kuzura irari, ahubwo tukuzura umwuka wera, tukavuka ubwa kabiri, tukaba abana b'Imana nyakuri. Igitabo cya kane cyitwa ngo gukina birarangiye, mu gifaransa ni la récréation est terminée. Muri icyo gitabo hakubiyemo ubutumwa bwose Imana imaze kumpa budufasha kwitegura Yesu Kristo kuko ari bugufi. Ku mugereka wa buri butumwa hari mirongo ya Bibiliya Imana yagiye impana nabwo. Iyo mirongo irabafasha kwiga no gusobanukirwa neza Bibiliya. Mpamagariye abakristo kandi ndabinginga kugira ngo mubyiteho, bizabafasha gukura mu gakiza, muhinduke mugere ku rugero rw'igihagararo cya Yesu Kristo, noneho muzaje mu ijuru. Abayobozi b'amatorero ndabinginze muhugukire gushishikariza abakristo banyu kubigura no kubisoma, kandi mushobora no kubyifashisha mu nyigisho mutanga zo gukomeza abakristo. Byababera imfashanyigisho nziza kandi biragura make. Igitabo kimwe kinyarwanda kiragura amafaranga 500 y'amanyarwanda, iki gifaransa nacyo kiragura amafaranga 1000 y'amanyarwanda gusa. Imana rero ikomeze kubampera umugisha. Amen. chemin que ta vie a tracé, je marcherai chaque jour. Garde mes yeux les attraits de ce monde, garde-moi près de la croix, en ce lieu saint où mon âme est féconde, l'humilité et le joie.
Dieu avec nous. Béni soit ton Saint-Nom, Jésus. Dieu avec nous. Alléluia. Alléluia. Emmanuel. inshuti muvandimwe ntuzacikanywe n'ikiganiro cy'ijambo ry'Imana dutegurirwa n'umukozi w'Imana Christine Nyakamwe. ndi umugore w'umunyaburakari burenze ubuze amahoro abantu bose mu rugo nta mahoro aho nkorera nta mahoro nkavuga nabi abantu bose barantinya aho ngeze bakavuga ngo ngo dongo cya kigore cya polisi kiraje nguze bwirasi bw'icyo kigore naja nko muri banke ubashije kwinyegeza kanyinyegeza naja aho tumesuza imyenda ubashije kunyinyegeza kanyinyegeza kuko nagenda nkukana mbabwira nabi cyane aho n'Imana yasanze mu rugo rwawe hari habuze amahoro n'umutware ntabwo araguwe neza. Ukimara kwakira Yesu Kristo umwami n'umukiza wawe ni gute umutware wawe polisi deni yabyakiriye? arambwira ngo wewe ndi jewe ngo wewe jewe ngo ushobora gukiza ariko je nakiriye agakiza nyimba ariko bakizwa ngo urakizwa we n'amahane yawe ahubwo ariko je nakakiriye pe none icyagiye kumwemeza koko nakiriye agakiza kafashe iryo joro narasinziriye pastor nasinziriye nk'umubebe. hanyuma rero naje gukurikirana ikiganiro cy'umumama umwe yitwa Christine Nyakamwe kandi noneho yavugaga ko ngo nuko rero ngo Imana iruruka ivugana nanjye buri Imana arayizi bahuriye he mfata nimero ze arongera avuga ngo nuko rero ngo ntangira kumva ijwi ry'Imana ngo Imana itangira kuvugana nanjye ndamutelefone niko wavuze ngo nuko Imana iruruka ngo wumva n'ijwi ry'Imana muravugana muhurira hehe